This project is about using water, energy and food security nexus to guide decision making and promote local actions on the ground. It is a project which is funded by FONERWA, and this project identified 15 community groups, cooperatives. This is for each district, 5 cooperatives to guide decision making and promote local actions aimed at 2 pillars. The first one is to conduct research on the water, energy and food security nexus, which is a very important concept, looking at the connectivity between these 3 sectors and how this is related to the environment. As you know, our country is going through economic transformation of development. But as we develop, we need also to use resources wisely in order to really to aim for sustainable development. We work with community groups, cooperatives, and these cooperatives to see how they can integrate the environment and these 3 components on water, energy, and food security for their development and also sustainability, integrating the environment in their operations. Kabungeri Cooperative is composed of about 50 women and some few men. Ubuzima busanzwe twari tubayeho nk'abantu bazi guhinga ishyimbo, ibijumba gutyo, ariko tutazi guhinga ibintu byaduha umusaruro. Ariko aho tumariye kujya muri koperative dutewe inkunga na FONERWA mu bufatanye na Rukosi, twamaze gusobanukirwa n'ubuhinzi ubwo ari bwo, dusobanukirwa n'uko umuntu ashobora guhinga imboga, imbuto, tukabasha kwihaza mu mirire ndetse n'umusaruro. Twakoze imishinga ibungabunga ibidukikije ndetse tubakirwa n'ibigega by'amazi mu mudugudu. Ubu ngubu twamenye gukora, tubasha kwizigama ku buryo n'ugize ikibazo nk'umunyamuryango tuba dufite uburyo dushobora kuba twagira icyo tumufasha, akabasha kuva mu bibazo runaka yaba arimo. Iki kigega tugishinga nk'umudugudu wa Kabungeri twagishinze n'ubufatanye na Rukosi n'abaterankunga ba FONERWA. The main focus is agriculture and the livestock. As we can see here, they are already doing farming of onions. We have also vegetables down near the river. And they have also livestock. They have goats. All is about agriculture. And even the livestock is for the manure, because we are trying really to promote sustainable agriculture with use of organic manure. And that's why we are encouraging as much as possible to reduce the use of chemicals. Akakazi kangeje kuri byinshi. Akakazi nabaje kubakamo inzu y'ibihumbi 250. Basha kubaka urugo bikeje kwa akakazi. Mu by'ukuri aka kazi kangira umumaro. Mu by'ukuri nko gutanga mituweli byari ikibazo, ariko ubu ntabwo ari ikibazo gutanga mituweli. Ku bw'iterambere tugenda tubona, abana bariga mituweli n'ibikorwa bya Leta turabyitabira. Ariko mbere ntabwo twafatikaga, nyuma aho duhure na Rukosi ku nkunga ya FONERWA hari byinshi byatumariye. Mfite intego y'uko buri mudamu mudugudu wa Kabungeri natwe tugiye kwiteza imbere, ku buryo buri muturage azaba yarifatiye amazi, afite ibyo kurya, afite ubworozi, nibura umuntu atari hasi y'itungo ry'ihene cyangwa zitari hasi y'ebyiri. I'm hoping that with the water provision we have, we hope that the productivity is going to be higher. With the fund in place, with the skills that they have in terms of seedling management and so on, we are confident that after a few years, when you come back here, you will see a green village.